Twavuga byinshi ariko turi inshuti. Twavuga amakuru byose turi inshuti. Twateka amaso byose turi inshuti. Twayobora yo bageze turi inshuti. Ntacyo mwaza mutubesha turi inshuti. Oh. Umunsi twatigise tugatirimuka n'ubuti, tugatengura ubutaha, tugateka ubutiti, tugatesha ubutesi, tugatekereza inteko, tugatentebura integanyo, dutengeneza intero, tugatengeneza intego, twateteresha imitego, interuro yacu ikabategereje intero, intera yari wigateme wigatewe inyigo, igitego cyacu kigata umuteto kikaba imitego. Twebwe turi nitisha uzabesha intiga. Abiyo mu mahanga bagaraga umubyimba, mbese ubwo twe twahaguruka amahaba hakurya iyo baba bazunguza imitwe, mbese twatega amasunzu masumira he? Abibo by'abasimbi basimbukira gusigagana, mbese twataruka dutaraka amatambaniki? Twebwe turi nitisha zajaca intati. Umunsi twatigise tugatirimuka n'ubuti, tugatengura ubutaha, tugateka ubutiti, tugatesha ubutesi, tugatekereza intego, tugatentebura integanyo, dutengeneza intero, tugatengeneza intego, twatetereje imitego, interuro yacu kwikaba ntegereje intero, intera yacu igatemewe igatewe inyindo, igitego cyacu kigata umuteto kikaba indetego. Twebwe turi nitisha musabesha intiga. Inkingi z'ubutiti zidatigishwa n'ubutita, inkingi z'ubutore zidatanishwa n'inkota, inkingi z'imihigo zidahiguka ku mihigo, inkingi z'ubutiti bene butiti dutigitire gutita, dutitiza bakadutitije, dutizanye ubutiti, dutitirize inti, dutinyuke ubutindi, tubuteshe ubutinde. Twebwe turi imiti we musanze tekunebye. Umunsi twatigise tugatirimuka n'ubuti, tugatengura ubutaha, tugateka ubutiti, tugatesha ubutesi, tugatekereza inteko, tugatentebura integanyo, dutengeneza intero, tugatengeneza intego, twatetereje imitego, interuro yacu bwikaba ntegereje intero, intera yacu igatemewe igatewe inyindo, igitego cyacu kigata umuteto kikaba indetego. Twebwe turi nitisha musabesha intiga. Intwaro y'imiti n'ubutiti, ingendo y'imiti n'ubwenge, inzira y'imiti n'ubupfura. Ese ubwo tuje mwakwirwa he? Mwatigitira he? Mwarigitira he? Turi imiti we, twe turi imiti, turatigita ntidutigiswa n'ubutita. Turi imiti we, reka twitigitire gititi. Umunsi twatigise tugatirimuka n'ubuti, tugatengura ubutaha, tugateka ubutiti, tugatesha ubutesi, tugatekereza inteko, tugatentebura integanyo, dutengeneza intero, tugatengeneza intego, twatetereje imitego, interuro yacu bwikaba ntekereje intero, intera yacu igatemewe igatewe inindo, igitego cyacu kigata umuteto kikaba intego.